Kuduhamagara bosi yaheze. Bambwiye ngo ino mu mujyi urahazi, ibage yanjye urayimpa. Ndagoye bag yawe se ndandaga. N'akazi kandi urakampa. Wankuye mu rugo mu cyaro mbwira ko nzanye mu Niyo mama y'Imana, ubuzima bwe mu cyaro burimo burambangamira. Niyo mama y'Imana. Ndazinduka nayirenga ingurube nkayira inka. Ni niyo mama y'Imana, ubu buzima ni Imana yabivuze. Ariko ndashaka kujyayo i Kigali. Niyo mu rugo nta n'umuntu n'umwe urabimenye. Nta n'umuntu n'umwe urabimenye, nigendere i Kigali njye kureba ya misozi. Ariko ntago nagenda njyenyine. Cyaragwaye butike ndakigira inama turajye i Kigali tujye kureba ukuntu ibintu byifashe. Ndanumva abagiye i Kigali bakoreye ibifaranga, twebwe turiye mu cyaro ibintu birimo birayetubangamira, turirwa mu bihuru. Inema y'Imana rwaye butike niyanga ko turajyana i Kigali ndajyaho njyenyine nishaka izaya nsaza. Niyo mama y'Imana. Ndoki zabaye nk'izintuzi. Ujye kureba rero ya misozi iri muri ya muri Kigali. Ngiye muri Kigali. Kigali? Mana yanjye ndakubwiza ukuri, ngiye muri Kigali kureba aya ma etaje. Hariho n'akazi nabonye akazi. Kata ko yakwica. Arantwara iki, ndagenda nta muntu nayibwiye, n'ingurube nayigiye kuyigurisha. N'inka yose ndayigurisha. Ubundi nigendere muri Kigali. Ubuzima bwa hano burandambiye. I Kigali rero barabazo. Ne mama y'Imana, ahubwo mbwira ngo tujyane muri Kigali cyangwa nta gahunda ufite. Nigendere. Nta gahunda itajya ifatwa, barimo amafaranga twagendaga. Ubundi ziriya nka zirazinyishe ibiki byose. Tujye muri Kigali baduhereze akazi. Kwanza tubireke. Umva sha, ntabwo nazaguma muri Kigunda amaboko yarasataguritse nk'ay'ibijumba byo mu ntuzi. Byira mu misozi. Itiki rero, itiki niyo kibazo, ubundi nanone nagenda. Turagenda n'aya maguru. None se ntihari abantu bagiye muri Kigali n'amaguru bakagura, bageraho bakagura aya ma etaje, bakagura n'aya modoka. Turagenda y'iminsi 5. Ariko barapfuye. Ntabwo bayigeze baya. Iminsi 5. Turagenda n'iyi Kigali n'amaguru. Ufite gahunda tugende? Cyangwa ntabwo ugenda? Togesha. Ahubwo uzi mbibwire. Tubanze tujye gushakira amatungo kugira tunagende ntibamenye uwo twagiye bataza kudufata. Reka. Njye navuye muri igihuru. Navuye muri igihuru, inka nazeye ubwatsi kandi zimwe nayazigurishije. Ahubwo nibutse hari amafaranga nayagurishije ingurube yemwe. Turatega. Ufite amafaranga? Tugende. Ahubwo turabanza tujye. Iki uzarya ejo cyangwa ukihorere. Tugende, ndenge ndashushe ngenge muri Kigali. Niba tutajya naho njye. Ngende reka. Ubu narangije ibintu byose nayipanze. Ngiye muri Kigali. Usigare muri cyaro cyanyu. Bamubwire. Imbabazi ko turajya muri Kigali. Ngeze mama y'Imana ntabwo nayigurisha. Ngenda agiye muri Kigali. Ngende kwina. Ngenda wenyine sha. Kandi nijyane muri Uzaza unsanga mu cyaro iwacu. Ariko se kakanya muyihura arasa ikinga amatungo baba yagurishije ibiki, aha araje ambwira ngo na ya myenda se yayitwaye. Ubu se nasigara bakaza kumbaza aho yagiye nta n'amafaranga yabaye. Sinabivamo. Ninde twaba dusigaranye nora bajya tujyana mu gihuru n'indi. Ntawe nanjye ndajya i Kigali da. Nanjye ndajya i Kigali rana. Kigali barayigenda. Ayigende. Niko muyura we. Niko. Twagiye. Yene nawe kubwira ni mama y'Imana. Ndagiye muri Kigali. Nabyemeye do. Dore ba. Tugende muri Kigali. Ahubwo se waje gukora kwa Hariya. Aya. Tujyayo. Ntabwo turashyira muri town. Ntabwo turashyira muri town nyirizina. Aha ngaha bahita kure Rurenzi. Ahandi iriya nzu. Iyi hano bahita kure Rurenzi. Kuri Ruyenzi. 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 Amamizira. Ni mama y'Imana, ni mama mubwira ngo turege Kigali. Reba ya misozi. Nayo yari ama etaje, zirakeneye imodoka kuyiweka. Zose. Hanyuma wicaye muri Kigali. None se ko mbona haba harimo abantu benshi, biba byaragenze? Ari nyine niwe mu mujyi. Baba bari kugenda, nta kintu. Oya, ahubwo weho funga neza. Tugenda tuva aha ngaha, tugenda hariya haruguru, tujye kureba uriya musozi, tujye kureba uriya musozi. Ndabona imeze neza. Ntabwo mbizi, ni muri Kigali, mama y'Imana. Niko. Ugiye guhinda imana. Oya, ibyo ni nyereka wowe, numvise ngo wagiye. Nyabugogo. Salama bo. Muraho. Yewe, wahora mama y'Imana, turavuye mu cyaro, turaje muri mujyi gushaka ya kazi. Ariko ndabona muraniba. Ndabona mwana unaniwe. Twahinaniwe n'imama y'Imana, ntabwo wayabesha. Wa mbwa. Oya. None se boss, ko tubona wambaye nk'iyi mbubu, uraturangiriye? Turashize none. Wa mbwa. Boss, reka turebe kubwira, tuvuye kure iyo uzabumva inyuma y'ishyamba mu misozi. Iyi ni impamo y'Imana, muri muraturangira akazi gafite amafaranga menshi. Eh, karahari, muzana ahubwo mbatwaze. Uyu muntu tureye mwiza, reba yambaye ngo nk'inkomo nke, ubu turamuhereza ibintu byose. Oya, nambaye neza njyewe, nshyize kurangira abantu. Urangira abantu akazi. Eh. Muzane mbatwaze. Aha ndi ku gipangu, tugeze n'ugiye kubisiga. Eh. Ndahita mbajyana. Baba aba agiye kuturangira mu Kiyovu. Cy'abakire. Uyu nguyu namubonye. Ndabemeje. Ndabiki mwaka we. Ese wawe muntu wagiye kuduhamagara, boss yaheze? Bambwiye ngo no mu mujyi urahazi. Ibage yanjye urayimpa. Ndagoye bag yawe sindandagara. N'akazi kandi urakampa. Wankuye mu rugo mu cyaro, mbwira ko nzanye mu kazi. Kari he? None se uriya nari nari yagiye kuduhamagara mu cyaro, kwaje uretuza. Mbese yagiye tubivuge. Yagiye ari kuri iyi telefone. Ubanza wibuke ibintu byanyu wasuzugurishije. Ingurube, ihene, inkoko. Ne mama y'Imana, uretse kuderembo, uriya muntu ngende yari mwizeye, aragiye kuduhamagara mu kigo. Jya kumureba nyine, nzanira ibyanjye nitare, kuko nta kazi kino mu gihugu. Ah, none se ndayimureba yaraho ndi kuyabona njyewe? Yajya agiye kubijya ku telefone. Kurebera yo mu kigo. Ese nta nimero ze ugira ngo ushaka ujya kuyo na minute tuhamagara? Nda nta nimero yewe nzi, nta nimero yewe nzi. Reka nkubwire, wenda uragire impungenge, yagiye kuduhamagara yo mu kigo. Urafite igipangu, baraza baradukubita ku ntuza ko kwemata. Badukubitiye umuceri ile phone ntabwo wabona. Gerayo. Gerayo. Eh, urafite ya mafaranga nayo? Aya bagurishije amatungo yasize he? Ari muri nzayo hahira yanjye. Nzara. Nanze kuyashyira mu mufuka kuko ngo bari baye amafaranga barayacomora mu mufuka. Umukurikirane, aya ni ayanjye. Reka ndebe kubwira, turayasangira ura Wanshutse ngo urangaburira, urankorera ibiki, ubonye nitoreye. Nari mfite hariya nayo harimo nayo ibijumba na navanye mu cyaro. Aya se yatumarira iki turi bazima? Ariya yaraducunga. Aradutunga turi bangahe? Arantunga we. Ntabwo ubonye ibibereye muri Kigali nyine yaratwemeje. Fata wikwaneho two mwandu. Rero tureba. Ariko zana nkwereke, zana nguhemeshe. Itonde, reka nkubwire, aya ngaya muri Kigali naneye ibijumba birimo. Neza, nanguhemeshe. Turajye kuguremo aya. Zana nguhe ayatukura. Aya ndashaka ayo ngayo urayekoze. Hariya. Imana, uyu muhungu yaducikiye he? Hasi hariyo amazu. Ariko mama y'amazu. Mana we, uzi ko Uno reka nkubwire kwa kadi uno muhungu yari yapfunyikiye, niwe mujura yadupfunyikiye. Ibintu byanjye urabimpa. Reka nkubwire. Ibintu byanjye urabimpa. Nyine reka. Ubwo gafaranga birahura, bihure, ariko ibage yanjye ndanagusiga mu mujyi, ndagiye. Reka nkubwire Oya, ntabwo igitekerezo. Nkubwire igitekerezo. Eh. Tugiye kurara muri ekane. Rero tugendaga yawe turasangira. Kora subscribe kuri Binsa Comedy kandi wari wibagiwe. Wari ugiye utayikoze, tuba twaguhaye ibyishimo. Kora sub. Uzi ko nanjye bankubise nkahita ngwa hasi? Ijambo nanibagiwe gukora. Ukoze subscribe kuri Binsa Comedy ukabona video zacu kandi ugakomereza kuryohera. Sub kuri Binsa Comedy. Kandi tuzahembwa kubera wakoze iki? Subscribe. Ciao ciao.